Aha ni Nyamirambo aho turi kugenda dusatira tugana mu isoko rya Miduha. Abaturage bavuga ko amafaranga asa nkaho yabuze bitewe n'uko ababyeyi bajyanye abana mu ishuri, ibyo bikaba bitera kuba amafaranga yabuze. Aha ni mu marembo yaho aho twinjira dusatira mu isoko, urabona ko abantu urujya n'uruza rw'abantu barimo, ariko ikibazo kiri kuba bavuga yuko amafaranga yabuze muri iri soko. Murabibona urujya n'uruza rw'abantu tugenda tubonana. Bigaragara ko abantu bahari, ariko amafaranga bigasa nkaho byanze, bakavuga ko byaba biterwa n'uko baba barajyanye abana mu ishuri. Murabibona isoko rya Miduha ngiryo. Aha ni mu mbere.